twongeye kubaha ikaze abakurikiranye mpa mu media. Uyu ni wa mwanya tubagezaho amakuru meza yizewe nta handi mwayasanga usibye ku Mpamo Media. Turabifuriza kuba mwakora subscribe kugira mujye mubasha kubana natwe mu biganiro bya buri munsi. Uburyo bwo gukora subscribe buri mu buryo bwiza bwagufasha kujya ubona inkuru nziza z'ubwenge zikugezwaho aka kanya kandi buri munsi, bityo rero ukaba ugomba kuba wakora subscribe, share na comment kugira ngo n'umuntu utari wabona iki kiganiro ajye abasha kukibona uko bikwiriye. Yego, tudatinze reka dukomeze tubagezeho n'inkuru nziza y'ubwenge twabateguriye ishimishije ariko ifite isomo ry'umunsi. Iyi nkuru y'uyu munsi ikaba ishingiye ku nyamaswa tuzi nk'urukwavu ndetse n'abantu. Urukwavu rukaba ari inyamaswa ikundwa nziza igaragarira amaso neza, bityo abantu bamwe bakaba bakunda kururya nk'inyama, abandi bakakunda kurworora bakazarugurisha rukabaha amafaranga. Twinjiye mu nkuru rero mu buryo burambuye. Urukwavu rwinjiye mu iduka rurabaza ruti mufite karoti? Abari bari mu iduka bararusubiza bati oya, nta karoti dufite. Umunsi wakurikiyeho rwarongeye rugaruka muri rya duka rurabaza ruti mufite karoti? Abari bari mu iduka barusubiza barakaye bati ntazo dufite. Basubiza urukwavu barakaye cyane bati nugaruka tuzagukubita inyundo tuguteremo n'umusumari, kandi uwo musumari tuzawugutera muri uwo mutwe wawe. Umunsi wa gatatu urukwavu rwaje kugaruka rugaruka muri rya duka rurababaza ruti mufite inyundo? Baravuga bati oya, nta nyundo dufite. Rurongera rurababaza ruti ese mufite imisumari? Barasubiza bati nta misumari dufite. Ruraseka cyane rwitonze rurongera rurababaza ruti mufite karoti? Mu by'ukuri ikintu cyatumye uru rukwavu ruseka cyane ni uko rwababajije ruti ese mufite inyundo, kandi barayirukangishije. Rukongera rukababaza ruti mufite imisumari kandi barayikangishije. Bityo rero rumaze kumva ko nta na kimwe muri ibyo bafite, rurongera rubabaza icyo rwababazaga mbere ariyo karoti, rurongera rurabaseka cyane. Bityo rero isomo dukuye muri ino nkuru y'uyu munsi, ntukemere umuntu ugutera ubwoba cyangwa ibintu biguca intege mu buzima bwawe, kuko uba ugomba gushyira umutima, umurava n'umwete mu byo ukora, kubera ko n'uwo muntu ushobora kuba ugutera ubwoba yaba nta kintu afite mu by'ukuri cyaguca intege usibye kuba yakubwira ibicantege, ariko nta kintu na kimwe afite kigomba guhagarika ibikorwa byawe. Bityo rero komeza inzozi zawe kugeza igihe zibaye impamo nk'uko wabipanze. Mwari kumwe na Mr. Remy, mbifurije kugira ibihe byiza byuje ibyishimo, umunezero, ibitwenge, guseka no kwishima hamwe n'imiryango yanyu. Kugira mujye mubasha kubana natwe, twabibutsa gukora subscribe, share na comment kugira n'abandi benshi biyongere ku mubare w'abamenya ibyiza dukora n'inkuru z'ubwenge zinejeje buri umwe. Sawa, murakoze, mukomeza kugira ibihe byiza.